Mignonne, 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 Mignonne. Sohoka. Asundi wowe ko ubuze umwanga afite. Wajya unywa ibiki? Umva ngubwire rero. Ajya ngo uratwite. Utavuye ngaha ntacyo uhinduye. Ubu ngubu tuvugana. Fata inzira tujye kwa muganga. Tujye kwa muganga tujye gupimira. Ntabwo ngiye wananjyana kwa muganga. Tugende. Ntabwo uri kubwira nde ko twabigize sayi. Tutajyanye. Aha ngaha tugiye kugenda. Ushaka noneho kunsobanukirwa. Umva ntabwo ngiye kwa muganga. Turagenda. Ese ko mbona ukibitekerezaho? Waje tukagenda. Surambaza iki? Si ukwipimisha ushaka? Hari ikintu ushaka? Nzi ko mbona wabyibajijeho cyane. Gira vuba nyine tugende. Ngira gato. Munsi nisanga hapi? Ngiye kuri toilette ndaje gato. Alors, Jolie, bite. Umva suite ati ntabwo nshaka ko tuvugana ibintu byinshi sibyo? Baroneka amatwi nyumve neza. Umva chérie nyine hari ikigabo tumaranye iminsi sibyo? Rero nari nakibeshye ngo mfite inda nyine cyanteye. Noneho ndamubwira nyine ngo imaze amezi 2 ko tumaranye igihe tu. Umva chérie noneho araje arambwira ngo ashaka ko tujya kwipimisha kandi ngo ashaka ko tugenda tujyana. Oya suite ati umva wowe ikintu nshaka kumfasha sibyo? Ngende kugira ngo ushake nyine itaburiya yo kwa muganga. Noneho n'utundi dukoresho nyine nawe watuzi ntabwo uri umwana. Noneho njyewe nshaka kumubeshya ko hari ivuriro rya private mujyanyemo, then nkahita muzana aho ngaho, noneho ukigira nyine nk'umuganga nawe urabyumva. Yego chérie, noneho ugahita uzana ibisubizo nyine bigaragaza ko ntwite. Ubundi we nicyo nkunda. Noneho ntiwibagirwe akantu ko kuvuga ko inda ifite amezi 2. Sweet ati wowe humura harimo akantu, urumva nakujyana muri diri itarimo akantu. Okay. Ubwo tugiye kuza mu kanya ndahita nkurya bibe. Sawa chérie mwa. Aha izi capati z'abantu bamaze kumbwira ko rwose zibaryohera abantu benshi barabimbwira. Ahubwo b'abahungu bawe waguriye amandazi bagushushanyirije ya foto ngo barishimye mbega ubu rwose birirwa babyina ngo barakoze cyane. Sha iriya foto bayishushanyije neza cyane. Ahubwo ndashaka kuzashaka ukuntu nzabagurira ibikoresho kugira ngo impano yabo izatere imbere. Yaranshimishije cyane. Ndabona n'amasaha amfashe mfunyikira capati nkenye, nzashaka ku mwanya nzaze mbarebe ndebe n'ukuntu nabafasha. Uzakoze kandi uzabukoze pe, bariya abahungu banjye noneho nimba babwira barajya mu bicu. Ese Alex utambeshye kwa muganga usanze bimeze bite koko? Umva. Yabwiye rero mwabagabo. Uzi byambayeho? Noneho muganga arabihuye neza neza. Wazi ko tugezeyo? Muganga aradupima nge ndi kwirebera. Wari uhari uhibere? Nari mpari twari turi kumwe. Bigenze gute? Bamupimye asanga afite inda y'amezi 2. Ese Alex nyumva nkubaze. Mwagiye kwa ibitaro. Mwagiye CHK cyangwa Faisal? Umva ntumbaze ibitaro twagiyemo, twagiye ahantu amanura gutya. Ibitaro sinzi ibitaro bikwiye ko bimana anyinjiza mu kantu kameze gutya ngo nibyo bitaro. Ariko Alex noneho wasanga yamujyanye nko muri farumasi, urumva? Ariko z'abakobwa b'i Kigali ngewe uriya mu sister Mignone ndamuzi, nimba yamujyanye ahantu atazi, ariko uriya mukobwa uramuzi cyangwa ntabwo umuzi? Umva njyewe nibyo mba nkubwiye, ubura kujya ku bitaro bizwi, ntiwagiye Faisal, ntiwagiye CHK, ntiwagiye Kibagabaga, uragiye barakujyanye gutyo umujyi nturawamenya. Umva uretse kwireba gato kamaze mubwira Alex ninjije mu buzima nibwo ubimenya. Oya sheri wowe wivuga basi n'ibintu bya kera byoroheje. Yaje se yampinzeho ngo umnyoni uva hano ari gutongana yasaze avuye no gusinda bya bindi bye. Umva ngwino hano ngo ndavuze ngo none ngo nshaka ko tujya kwipimisha. Uranzi nanjye ko ntoroshye. Nahise mfata telefone mpamagara akana kenshi cyane twajore ko mu biryogo. Umva ndakabwira neza ukuntu kari bugenze, mbwa genda ushaka itaburiya n'utundi dukoresho n'ibiki byose, then ngiye kumuzana aho ngaho tumutuburire. Sibyo nakoze? Twaragiye. Jori nawe nyine nk'umwana wo mu biryogo ankorera umuti, abarambwiye Minyo zana inkari. Uba ndagenda ndazizana sheri, turamuhinja reka tumwemeza uburyo mfite inda y'amezi abiri ko Jori nayo nabimubwiye byose mbere. Masheri wumve ngo ubu nyine araha afite ibyizere ngo umugore aratwite, ubu namwaka benzi namwaka Lamborghini byose ahita azinga inda kandi nanjye gusa ubwo wabitekereje gute? Ariko reka ngo ubone njye none nese uba Alex wamukorera iki kintu? Imana uriya mugabo ni uwo mu cyaro kweli. Umva sweetheart, njye ni ukuvuga ngo ikintu nshaka deal usuyizi ni ya yindi. Ubu niyo navuga ngo nshaka Benz kana kanya yahita yajya, naho nshaka Lamborghini yahita yajya. Benz tumutifa akamanuka agasigara yasa. Ubu nyine arasabye yazi ngo umugore aratwite ngo amutwite umwana, ariko nawe yaranzengereje. Cyane uraka abantu siko njye ntabishobora mana. Nyine ubwo nagufata mukobwa. Ese Sipera ko mbona umuriro watinze gushira noneho ra? Ubanza ari uko ya televiziyo mu cyumba cya bakiki itagihari. Ubwo nyine ntabwo bakirirwa bareba ibitente kwa kundi kwabo. Uzi ko unyibukije? Uzi ko wa mama wakunze bakiki ngo ukuntu bashushanyije ejo yagarutse, yarambwiye ngo noneho ngo azaza hano mu rugo ngo abasure, ngo yakunze ibintu mukora, ubundi abagurira ibikoresho noneho mujye mubifinyora mukore nyine ibintu bikeye mushushanye n'abandi bantu. Muri kumva mumwitegure rero azaza hano. Uko mama uzambwira tuzane amakureri y'amabara yose, ahubwo Kikito umubwira tuzane n'amakereyo n'amagoma. Ariko namwe ntimugasetse rwose, none ubwo murumva nzamutegeka ibyo abazanira? We azabazanira ibyo yateguye, nawe arabizi ibintu byose mukenera, azabazanira ibyo ashaka, sibyo? Ntabwo ngomba kumutegeka, azabazanira ibyo ashaka, sibyo? Espera ahubwo reba ya sombe itaza kugushyikirirana ugire utuzane byinshi. Ariko se mva nkwibariza Alex. Wabwiye n'iki ko atwite muri ibyo bitaro bitazwi koko mwagiyemo? Kandi nge muganga nge twari turi kumwe yanyeretse ibipapuro ari kumupima mu bitaro bitazwi, ariko nose ibyo urabimbaza sinzi ibitaro by'i Kigali yanyinjije mu kantu kameze ahanaguhobageza. Ariko inama ya nyuma nusanga ari byo ukureho wemere. Peter ibyo ndabyemeye rwose. Ndabyemeye. Kandi abizi ko nawe ujye uba umugabo ni buri gihe baguha inama. Njye indi nama ya nyuma ugenderaho nusanga ariyo umenye ko ibyo akubwiye ari byo. Alex ntega amatwi. Ntakumvishije ariko ni mwe bavandimwe mfite. Cyane ubwiye Mignone. Aguha inkari. Amereze inkari? Aguha inkari nyine. Aguha inkari. Uzijyane kwa muganga ntujye uwo mwagiye, ujye ahandi ku bindi bitaro kandi bizwi. Oya niyo yazana izo nkari twe twamurangira hazijyana nta kibazo. Ndagenda mbwira Mignone mereze inkari azi. Ese biragoye? Ariko nibyo mba mubwira Peter, ni gute uvuga ko atari buguhe inkari? Niyanga kuziguha, urumva? Uhita ugenda ufate baga yawe ufunge byose, urumva? Umuteze ubwoba umubwire ati noneho ndigende. Mwe wanze kuzimereza ndigende, uhita ufunga bag. Square Peter niko bimeze. Ibyo mumbwiye nibyo. Nibyo noneho wogende wangerayo arazimereza. Apanga akunda arazimereza. Arazimereza ikintu mubwire. Wowe byane byawe byo kugenda ugenda uri serious wababaye, umubwire utanyuzaho udaciye utagize gutya. Hereza inkari zawe mushyire n'agacupa. Umva arazimereza. Nabikora ahubwo genda ibyo ngende. Kumva n'umusore bamugize injiji neza abana bakobwa Kigali. Myoni. Ese ko mba numva uzumamagara utarwiyambitse ubundi bite? Umva nta kintu tuvuganye, ntacyo umbwiye. Ndashaka inkari zawe mwana. Mignone ma Alexi inkari zanjye. Tazishaka. None se reka ngo ushaka izo kwisiga cyangwa ushaka izo kunywa? Ushaka iki? Ndashaka inkari zawe mwana. Ntacyo tuvuganye. Umva kandi niba utabikoze ubu ngubu ngiye kuzinga ibyanjye nigendere. Twajya ngo ngende kugufatafata. Umva ushatse kumbwira ko nabikora, fata inzira ugende. Ushatse kumbwira ko nabikora? Umva nibutse ko nabuze ibyangombwa byanjye. Mvuye kure Firpo. Oui, c'est Alexi rero.